Sokar üreştiririm. Kukar üzerinden dışarı da olan golüm neydi? Abi ben de var mı? Sen onu abi anne bir yerinde var diye. Bu kısa bu kadar diye. Ama gel abi diye. Şana jeni mu kolanı bu kadar nereye mam kiran gari bu çocuğu kwa mushumba na kumse gahunda za burkos. Ama onu nanya rachunu vajya var mı? Bamushumba se no no yabonye akazi ko dusigaye mbona yarigize umuntu uraho ngaho we ntakore kudashaka bu shashe rwose nanjye ntukandenga nubuze ngiye ko mutese nagiye mu buriri mu gitondo ko namushatse namubonye ubucyari sinje ukiteke barabana rwose ntago nanjye nzi byabo ibyo ndaza kuba mbimenya nimugoroba hanyuma se ku kidirishya bimeze bi shanye ni biragenda gahoro agenda gahoro gahoro Ahubwo se ko wambwiye ko uzamfasha tukagira ibindi bintu twongeramo ya gahunda yawe yawe umuntu ushaka kuri amafaranga ntabwo iracamo ariko she nawe nakubuje rwose kunyinjira mu kazi se ubwo nkubajije nawe ateka ukunda kumbaza ibintu bijyanye n'akazi kanjye njye wari wumva nkwinjira mbabarira ma ntabwo ari cyo nari ngamije ko byukumbwira nawe nakubura ibintu byose mu buzima baba bagomba kubiganiraho gusa uko twabisezeranye ariko nawe iby'akazi kacu uba ugiye ubeshye ntumbwira nabi nazo urabona uribuze kugaruka vuba njye ndabona byo kujya mu kazi ngiye kuba mbyore ko nta muntu wose urugo narusiga rwonyine ariko ibyo bintu ni ibyo kwitondera umuntu akabishyira kuri gahunda kuko ndabona ntaho twaba tugana sha ndabona gushyira abana kuri gahunda bizatugora gusa abantu barifata bakajya ahantu nta n'umuntu babwira nageza ngo uzabishyira kuri gahunda bizatugora bona hatinze reka ngire ngende ibindi turabivuga ngarutse gusa uyu munsi waba ufite gahunda ndende ngo numve niba ari byo nakora vuba vuba saa sita ukaza kurya cyangwa urererwayo kumwe byawe yaga byanakubwiye akazi kacu ni ibintu bigenda bihindagurika wowe isaha n'isaha ugomba kuba witeguye konza cyangwa ntazi kanyira vuba nanjye nigere mu kazi kanjye no mu rugo ariko uyu munsi ndabona nari bujye kuri botike rwose ahubwo natinze reka ngere ngende nk'iyo telefone ubwo rero umunsi mwiza se nk'uriya mugabo mba ndi kwaka amafaranga akanyuka inabi babona ngomba kubigenza gute ese nk'ibintu twari twavuganye kubwira ko hari anagomba gukura amafaranga akama nkagira ibyo ngura nkongera muri botike none nkaba ndiyo batangiye kumbwira ibintu ntumva urasa ari kubona akabona nzajya ncuruza iki ese nzaguma ncuruza ubusa sha iyo ndebye ibyo uriya mugabo muri ino minsi ndi kubona ntazi niba amafaranga aba atayampaye kandi aba yayabonye mu bigaragara byanga bikunze hari ahantu ari kujyana ariya amafaranga ahubwo ikibazo ni ahantu yajyana ni hehe ku bujoze ntiyaje akamburana Alo? Bite şeri. Mezut. Una gwaje ku kazu kambura koko. Sha nago nakoze nyine mu rugo haba havutse akabazo nyine nabuze umuntu siga ku rugo ariko ihangana ari giye nimugoroba ndibuze kuhaza. Ihangane n'ukuri ndabigukora naraye nanabitunganyije byari kubiguha gusa. Sawa merci. Aha.
Mutesi nawe uri aha ngaha. Yewe ubuvandimwe bw'ubu ngubu we. Ukwicara zerera gusa nta kindi ntajya yicara mu rugo. Sha. Inga nje guteka ibindi bende be ko najya kuri botike ngoro. Sister wanjye nawe ni ikibazo.
Ndakubwira ariko ndakubwira tu Ah, kuramazika no ma, nese ari babirenze, nese babagira ngo umuntu agiye hose bavugishe. No gutangara Paul hano. Ndiye cyangwa gukora indirimbo. Mhm. Ndanizere ko imikasiro naho yena yena utazaguhura na. Eh, njye nta babirenze ma. Nero nta tamubwirega ko mba ndi gushaka amafaranga. Zahanu niri wari ko. Sinabara ukumanga yikira. Ah, no. Nabara ukumpfuhira, ndiye nabyo. Urabona? Urabona ejo bundi niba byaciyemo se ndazabona gafasha. Twikaba. Ndakwemera ariko. Ndakwemera kabisa mbona nari birya. Ikibazo njye nawe nuko benda ko dutandukanye. Kuko nabonye ukuntu bimeze. Ariko ijoro ushobora gutararanga. Ejo bundi ni mara. Ndetse ni inkuru indirimbo igahita impa amafaranga. Cyahita ngushyira mu mago njyewe. Nahise nakongera kuba kuri girlfriend. Ngira ko ari kumubwira ko girlfriend abo abona nta kintu nari ninjiza. Abonye nayinjije. Akumva atangiye kumbwira ngo bikini bikini. Ndashaka kumwicara iruhande. Kandi njye biriya ntabwo mbyiyumvisha. Mupoye ma, nonese we yabonye girlfriend atazi ari iyi. Si byo se sha.